Yesu ashimwe, shalom. Ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje. Igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, ngewe uri kumva kuri mikoro ndi Mame Ebenezer, turatangiye. Turasoma Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 13, haravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Yesu ndagushimiye, ngushimiye ubuntu, ngushimiye uyu munsi, turacyasenga kandi turacyari imbere yawe muri aya masengesho Mwami. Uyu munsi uduhaye ndabugushimiye, ubuntu utugiriye ndabugushimiye, rwose dushobozwa nawe, atari wowe wadushoboza twananirwa. Yewe Yesu Kristo, mukunzi mwiza, nyir'imbabazi, nyir'ubuntu, nyir'ubutware bwose, haleluya. Turagushimiye uyu munsi, twemereye kuza imbere yawe, twemereye kongera gusenga. Gusenga ni ukuganira nawe. Turagushimiye uyu munsi, twemereye kubaho, twemereye ubuzima, twemereye guhagarara. Ndagushimiye uyu munsi utubyukije, ukatubyutsanya n'ibyacu n'abacu, ukaba waturinze n'ibyacu n'abacu, ukaba watugiriye ubuntu budasanzwe. Turabigushimiye. Kubaho ni wowe ubitanga, ni wowe uduha kubaho. Turagushima. Haleluya. Ni wubahwe Mwami, nusingizwe Mwami. Wowe iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera, uri umwami mwiza. Haleluya. Ubishimirwe, nubishimirwe, nubishimirwe wowe utwemereye ukaduha ubu buntu. Haleluya. Himbazwa izina ryawe, uriya izina ryawe uriye, uri uwera, uri Imana yera, uri Imana y'ubushobozi bwose, uri Imana yuzuye urukundo, uri Imana Dukunda cyane kurenza uko twe tubitekereza. Nubishimirwe, nubihimbarizwe, Mwami. Nyemerera uganze, nyemerera utegeke, uvuge turumva, cyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Haleluya! Mana, uyu munsi turisengera imbaraga. Dukeneye imbaraga z'umubiri, dukeneye n'imbaraga z'umwuka. Imbaraga z'umubiri turazikeneye kugira ngo imibiri yacu ikomere, kugira ngo imibiri yacu ihagarare, kugira ngo imibiri yacu ye kunanirwa, bityo dusenge, bityo tugukorere tudategwa, utubashishe, kubera ko iyo imibiri irushye, umwuka abura aho akorera. Turasenze rero, suka imbaraga mu mibiri yacu, suka imbaraga, Mwami. Umutwe usukemo imbaraga, igihimba usukemo imbaraga, amaguru n'amaboko dusukiremo imbaraga, mu mitsi no mu misokoro dusukiremo imbaraga. Dushobozwa byose nawe Kirisito, wowe uduha imbaraga mu buryo bwose, wowe utwuzuzamo imbaraga tugakomeza urugendo, wowe utwuzuzamo imbaraga tukabashishwa byose nawe. Izi mbaraga zitwuzure, izi mbaraga zidukoreremo, izi mbaraga zituvugiremo, izi mbaraga zigendere muri twe, izi mbaraga zawe Yesu tuzumve, izi mbaraga zibe active, izi mbaraga zidusohozweho. Haleluya! Ndasengera ubuzima bwacu bw'umwuka. Dukeneye imbaraga z'umwuka w'Imana, Mwuka Wera w'umuriro, Mwuka Wera umufasha, Mwuka Wera utubashisha. Imbaraga zawe, Mwami, za zindi zimira izindi mbaraga zose zari zadudutsikamiye. Data wa twese mwiza, dushobozwa byose nawe Kirisito, uduha imbaraga. Dusukire kuri izi mbaraga mu mwuka wacu. Dukeneyemo imbaraga, imbaraga zituma tureka icyaha tukakizinukwa, imbaraga zituma dusenga, imbaraga zituma dusoma ijambo, imbaraga zituma duhishukirwa. Izo mbaraga zawe Yesu nizo twuzure. Haleluya! Izo mbaraga zawe, Mwami, reka tuzumve, reka tuzibone. Izo mbaraga zawe, Mwami, haleluya, reka witamurure, itamurure, Mwami. Oh Yesu, itamurure mu mwuka wacu, ubuzima bwacu bw'umwuka. Sukamo imbaraga nshya. Dukeneye imbaraga nshya kugira ngo tujye ku rundi rufatiro. Dukeneye imbaraga nshya kugira ngo, Mwami, byaturwanyaga bijye bisanga waduhaye izindi mbaraga mu izina rya Yesu. Dukeneye izindi mbaraga z'ikindi gihe. Haleluya! Z'ikindi gihe, izi mbaraga turazikeneye. Shima, Mwami, izi mbaraga nizitwuzure, izi mbaraga nizitwuzure. Papa, ndabikwinginze ngo nizitwuzure izi mbaraga, tuzumve tugenda, tuzumve. Mwuka Wera, imbaraga zawe, hari ukuntu ujya ugira gutya, imbaraga zawe iyo zamanutse iminyururu iracika. Ni imbaraga zibohora, reka zitubohore. Dusukirize imbaraga, tubashishwe byose nawe. Dusukirize imbaraga, dukore dukoreshejwe nawe. Dusukirize imbaraga, tuvuge tuvugishijwe nawe. Data, dushobozwa byose nawe, uduha imbaraga. Erega ku bwacu umuntu arananirwa, erega ku bwacu umuntu aracogora, erega ku bwacu ntaho twakwigeza, erega ku bwacu, Mwami, ntibikwiriye. Ariko wowe nutwuzuza imbaraga turabasha gukora ibyo tugomba gukora, nutwuzuza imbaraga turahagarara mu gihe cyacu, nutwuzuza imbaraga turasenga bikunde tudategwa, nutwuzuza imbaraga maso yacu arahumuka, nutwuzuza izi mbaraga z'Umwuka Wera turategeka byemere, nutwuzuza izi mbaraga zirazana kwizera. Ngo Petero imbaraga zimumanukiye, ibirimi by'umuriro bimaze kumwuzura, yuzura izindi mbaraga, maze ngo araterura ahamya Yesu wa wundi bari barishe, ngo ababwira ku bya Yesu, bityo abantu barihana. Erega izi mbaraga zawe, Mwuka Wera w'Imana, reka zigaragare. Haleluya, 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 haleluya! Imbaraga zinesha, imbaraga zitsinda, za mbaraga zatwikiriye Mariya maze Mariya akabyara. Marayika Gaburiyeli aramubwira ngo imbaraga zisumba byose zizakubundikira. Hari imbaraga zawe, Mwuka Wera, zatubatura, hari imbaraga zikora ibitangaza, hari imbaraga zawe zidukorere. Reka uyu munsi zidukorere, Yesu, imirimo yawe yongera igaragare hagati muri twe. Izo mbaraga nizidusohozeho, izi mbaraga tuzibone, ibintu bihinduka tuzibone, Mwami. Haleluya! Zidushoboza, Mwuka Wera. Mwuka w'imbaraga, ni umwuka w'imbaraga, ngo ubwami bwawe, Mwami, ni ubw'imbaraga, si ubw'amagambo. Reka izo mbaraga zopere muri twe, reka izo mbaraga ziganze. Haleluya! Kuko uri Imana y'imbaraga, natwe uraduha ku mbaraga, natwe uratwuzuza, uratugirira neza. Ndagushimiye. Uyu munsi ndashobozwa byose nawe umpa imbaraga. Ibyo ndi bukore byose biratungana kuko umpa imbaraga. Aho ndi burujye hose biremera kuko nshobozwa byose nawe umpa imbaraga. Aho umubiri wanjye wari unaniwe birashoboka, urashoboka, birashoboka, Mwami, birakunda kuko nshobozwa byose nawe umpa imbaraga. Mu mwuka wanjye biremera kuko nshobozwa byose nawe umpa imbaraga. Ni byose, Mwami. Aho nananirirwaga, hoya, ndabivuguruje, nsutsemo imbaraga zo mu ijuru, nsutsemo imbaraga z'umwuka w'Imana, imbaraga z'umuriro zimira ubunebwe, zimire kunanirwa, zimire indwara, zimire buri kintu cyose kitari imbaraga zawe, Mwami, cyagenderaga muri twe, cyagenderaga mu mibiri yacu, cyari kiri mu mwuka wacu. Imbaraga zari zaratwatatse zimirwe bunguri n'imbaraga z'Umwuka Wera w'Imana. Utwuzuza imbaraga zo guhamya, guhamya, guhamya. Utwuzuza imbaraga zo guhamya, guhamya ijambo ryawe, guhamya Kirisito twemeye, guhamya ibyawe, Mwami. Haleluya, haleluya! Icyubahiro kibe cyawe, izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze, Yesu. Ndagushimiye, Mwami, ndaguhimbaje, Mwami. Singizwa, Mwami, none n'iteka ryose. Amen, amen, amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Dushobozwa byose na Kirisito duha imbaraga. Iri jambo umuntu yaryatura, warisengeramo. Njye mbashije gusenga uko nshoboye, nawe hari ibindi wabwirira mu Imana bitewe n'uko Umwuka Wera akuyoboye cyangwa se n'uko ushaka ko Imana ikuzuzamo imbaraga. Shalom, umunsi mwiza, amasengesho meza, turacyasenga kandi.